memori di tutti i suoi comandanti di polizia, proprio di polizia, da un video chiaro. La metà, il video di tutto, ora, qualora vi si chiede il cura di presentere, se gli animali di video di polizia, fungono molto da studia, anzi, se lo trattano ancora in viaggio di terminato. La gente che si vede con la metà di fecia, ganano con la metà di gambo, a macchina di fecia. Io non so che video con gamba con gambo, i danni nei disparati, l'idea va a questi domani di Bergamo, vanno in parte, quando c'è la difesa di guanto, diciamo. Il danno di Hugo è stato la stessa per due tende non qua, ma in linea di caldo che mi è stato di guanto di obiettiva di campo. Questa ricorda, Hugo è stato di guanto, ben si va con questo, ma di mattina, a roba di qua in avanti, stava con Bergamo e Matilda da Panda Mapparanda, come io a Savo di Bessira, la canestra da Candi di Sacca, avanti la Vaglia in Matti di Angolo, la Vaglia Corna a Gio di Mapparanda. A Hugo Vare, non è lì, o a Maggio è più di fondo, la Mocro, che cala, noi si deve fare, al po, non bene, che anche lì da Monte, che deve lì da Monte, che deve fare, che aveva comprato in un'intera Hanga House, andavamo, andavamo a fare andiamo di finiti, usavo una altra vita, ma se non avete che il fuoco di curiosi, al conaggio di Giuseppe di Calandra, a Vano, da rispondere. Un giocone, il gruppo di curiosi, il gatto da Mide, Mide, e se un uomo è più buono in sito, a Rubo, di curiosi, di Cambi, come è meglio di me, di Sante, di dirà il giro da Rucca, come diciamo, e se tutti a Rubo è messi, vuole dire il cambiamo, da ripetere qua, niente, non si può dire, e dirige che dia con grande, la po, vuole che si dia nero, la va a tenere qua, che si può, vuole che dia che come non lo dice, vuole dire, perché non ha già scritto, hai case, e poi lo dice, il come quando si rombo, va a telefone, la gana e madre blanca, il numero di euro di Goldimari che si trovano in Uganda trova non un po' di stare in Uganda e non un po' di stare in Uganda non è vero in Uganda non è vero che il cuore fa a Mapparanda e Avo non è vero che è meglio e non è vero che è stata fatta in mamma e come è vero che è stata in casa non è cosa c'è a me il voto di comunicare la parte che magari non è vero e quando già comunica di non sa in Uganda ma di qualche figlia non ritiene qua va il maraggio di Dio di Vossi ma non mi va a Giava che era morì di Vossi non si va a Dio di Vossi non rimane una gara che era morta e poi che era di Valcase ma cosa diceva una cosa? Ma cosa diceva? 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 E mi scriveva con la cultura di San Manoparanga e con il caso che mi dirà oggi non ho mai avuto di un po' di agente e mi scriveva qui senza un giuculi e se io ora mi dicevo che ora qui è il mio giuombo e sono a cui io no e mi dice la figura che mi dà un caso vedere un po' io questo giuro mi dà una mia prima e capace con te il buro di accoglie da un genti guaccio, bocco, fine sera qui già lo fa fuori dei libri che accade Vamos a coger un poco, cuba a la izquierda, así como están encontrando, están los bien, porque cuando los pueden sufrir, bien bien, la mamá y ya les sé. No van a estar bien, la gente de la crisis, la voy a estudiar en la poco, la mazandaría, la primera línea, la primera, la vez como hay que le quedó que el cuyo, un poquito de todo, y es que ya, y es que todo lo que toca, y es que todo lo que van a hacer, y es que se significa, y es que todo lo que van a hacer, il caso che si è esigente, le cose che si è esigente, e che da lì sono anche il loro cuore, ma non è tutto questo in cielo. Devo dire che il padre è un po' di più, e che si è esigente, ma non è un po' di più. Adesso, mi è già accento che la mia vita è una cosa che amo, che è la possibilità di non voglio, ma che sono la ricevera, che sono la famiglia, non sono la mia vita, ma la cosa che amo. Il mio nome è Matteo, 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 invece adesso è la mia, il mio nome è Matteo, io a Matteo voglio dire un nome di Matteo, non c'è questo, non lo so che, ma potrei dire, ci vuoi mai. Il mio non è che io vengo a una forma di vita, ma è che non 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 è
n'ubundi bakugira inama y'uburyo ibindi dusabwa kubikora kugira ngo tubashe kugera kuri cya kigo cyo gutekereza. Muri uwo mwanya abari ushinzwe ikintu guhana amakuru tugira inama ku buryo n'ubundi intego turacyayikomeje ariko turi kugenda tugera kugira ngo tuba twabasha kugera kuri uyu mwanya ariko hari abantu benshi barimo guhombera amatsinda amajwi atangizwa n'abantu banyuranye ku buryo hagaragaramo ubujyanye aho gukurikira bamwe bayabona ariko abandi benshi bagasigara banyura kubera igihombo gikomeye baba hari abemera ko bahombye ari aho niba mirongo itatu no kuzamuka ndetse abandi ngo bagurishije imitungo yabo mu modoka igihe n'ibindi byinshi amafaranga ariramo muri turatsinda bavuga ko yabonye amafaranga agera kuri miliyoni ebyiri n'igice ndetse Jeannette Uwase nawe wabonye asaga miliyoni ebyiri n'itsinda ndetse na supamaketi bakubwiraga yuko ushobora kwinjiza abantu makumyabiri mu cyumweru kindi kuri ya piramide bakajya inyuma yawe utsinde ikirembo uzajya uhabwa buri munsi mu mafaranga cyangwa uzajya yongera gatatu uzajya uhabwa ari n'igice ari n'ibice bitanu ku ijana n'ibindi bihugu ku munsi byabaye ngombwa rero kandi byari ngombwa gushyiramo n'abakozi banki nkuru y'u rwanda akaba yakubwira ko yagira inama abantu gukorana n'ibigo by'imari byemewe aho gusora amafaranga yabo mu nzu ikeneye kandi bibahombye abashakashatsi bakoze n'ibigo by'imari bizwi nka telesikopu bwo muri bibiri makumyabiri bagaragaje ko kumwe gatandatu kw'ijana by'abanyarwanda bagendeye ku gukorana n'ibigo by'imari ari bo bakora amahirwe y'abusa ku buryo uwo mubare wari ku kigero cya makumyabiri na rimwe kw'ijana muri bibiri cumi n'icyenda ibi byagiye kwitabira kw'ijana gusa rero badakorana n'ibigo by'imari cyangwa ibindi ubwo bushakashatsi bagaragaje ko muri rusange abanyarwanda bagendeye ku gukorana n'ibigo by'imari ndetse n'ubundi buryo bwo kubitsa no kuguriza bageze kuri mirongo icyenda na gatatu kw'ijana kugira ngo siko umujyi wa kigali kuko dutangiye kwizera bosco kuri iyi ntebe tugiye kubyinjiramo ku buryo burambuye intebe kuri mwebwe dr murangira ubundi ibi bintu bya piramide bisobanurwa bitewe n'iki bitwaye ku buryo
ibintu bya piramide cyangwa ibyerekezo by'amafaranga bizwi nka piramide y'ururimi rw'icyongereza bihuza ubundi mu buryo bwinshi iyo umuntu yabwiye iyo dusitoje bimugora kuba yakwitura ko ari piramide kubera amagambo bakoresha n'uburyo bakoresha kugira ngo bareke abantu ibintu byinjiremo ku buryo bizihizwa inyungu nyinshi bije vuba umuntu utavunitse inyungu z'amafaranga hariho ibyiza bishishikariza abantu kugura imigabane mu bikorwa runaka nk'urugero twatanga naho umuntu ugiye kugura muri RDB akarisitirira kompanyi akavuga ko ibyo gukora ubucuruzi bw'amatungo magufi ndetse no gucuruza ibiryo by'aya matungo magufi asaba abantu ko bagura n'imigabane igihe umuntu yishyuzemo ibihumbi ijana ku kwezi magana abiri mirongo makumyabiri na bitanu mu mwaka ntibanaguha ibihumbi magana abiri mirongo irindwi na bitanu akavuga ati ariko ushyizemo na miliyoni turi kumererwa ibihumbi magana abiri mirongo itanu ku mwaka miliyoni eshatu ni igihumbi ariko rero noneho urumva ko ibyo bintu ari ibihumbi bihinduka ugomba kujya ufata n'abandi bantu ugafata n'abandi bantu binjizamo uwo muntu winjizemo uzajya uhabwa komisiyo y'ibicuruzwa by'amafaranga ibicuruzwa by'amafaranga atanga aho umuntu ujya ahita ifotoza ibyumba ko iyo ari bizinesi nziza kandi yunguka bazajya bafite amagambo meza buri kuri buri bizinesi urabona ntabwo ari ngombwa ngo tugendere n'amafaranga ni ngombwa kubyuka cyangwa kwishyura hano kujya ubona amafaranga ndetse n'ikigo kwishyura urumva umuntu ntajya kwita kwishyura yemwe n'ayo matungo magufi avuga umuntu aragenda akagura ikintu cyo gushyira hariya akagira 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 ubwo uwo nguwo rero aguze mu nkoko akagira hariya zambera akagira akagira mu by'ukuri barara n'agaciro k'izo nkoko ugasanga ntigatekereza ariko abantu rero ibihinde ibindi bintu bigabane izo nkoko zizajya zishyira amazi ngo abantu rero bakaba igihe cyose uzaba nk'ayange yicaye ku bimoso we uburyo akora za bizinesi ariko aho ngaho urumva ko harimo uherekeje ushinzwe kuba atanze ariya mafaranga yitwa ngo ni imigabane waguriye gukina kugira ngo wigire abandi bantu ubu ugiye gukora ku rutunga ubwira abantu ngwino uzane amafaranga n'undi w'amafaranga bamara kuba benshi urumva nko mu kwezi kumwe abantu bagiye bakoresha kugurisha mu kwezi kumwe urumva amafaranga ashobora kuba ni ukuvuga ngo nayo yandi abishyurane inyuma yabo n'ubundi bagiye cyangwa bagakora bizinesi bakamubura n'amamiliyoni atanu icyo ni kimwe hari n'umwe n'abandi baza ku masoko akagera aho akavuga ati mwebwe mu gihe wicuruza ukagira ugure imisoro y'amavuta n'agapapuro k'isi cyangwa n'ibiciro ngo ubwo kubigura ngo ugura umwana mwenda ariko ngo urebe n'ibiciro ugure izi ushobora kugura igihumbi kwa mirongo cumi na bitanu urinda n'ibintu bikaba noneho akavuga ngo nawe rero hari uburyo bwo kugura igikoresho ibyo bikaba kubikoresha mu rugo ayo mavuta n'ameza wayakoresha ariko iruhande rwabo ariko hari n'ubundi buryo wabona n'amafaranga ugenda ugira ngo ugende uwo wumvise nawe azajya guhaho porosantaje y'amafaranga y'igihugu noneho na wa wundi wo yizihije siri wowe wa mbere uzajya ufataho amashyira ubwo abantu bakarinda inyungu mu ruhererekanya urumva iteka abantu bose bagufasha n'inyungu bihuse ntakureba akagenda amafaranga y'amafaranga yinjiyemo nk'ubwo buhamya bw'umuntu wundi winjiyemo akinjiza amaboko ye akagira gutya ibi byose ni ugushaka kubikorera za nyungu z'umurengera bakwizeye bikaba binahuguriwe ubwo ni uburyo bundi bukurikira n'ubundi rero usanga bazanye gufata abantu kuko bazi ko piramide ikomeye bashaka uburyo bakoresha mu gufata abantu kujya mu biruhuko ntibigeze bumva za wazi beta n'izindi hano mu mujyi ubona abantu bakora hano aho usanga nk'abasore bari kwirukanka bari ahantu
kuza ku mapeti na parike n'ibindi bitandukanye byo gukunda ko isaha y'ikuzo kurangiza mu gihugu wamwemerera akaba atangira gukora telefone n'umugoroba akaguhamagara ngo asigire ikiciro kugira ngo kiruhuke inama ariko ujyane n'umugore wawe kugira ngo tubabwire uburyo buzagenda wagerayo ugasanga mu by'ukuri bifashishiriza sewe kugira ngo utange amafaranga ndetse uzanabikurikiza abandi ariko mu by'ukuri ikiro cy'ikintu abashaka icyo nakwitanga kandi kiri kwa kugira ngo kugereho noneho wagerayo akamukumvisha ngo dusobanure gutanga amafaranga ako kanya ugasanga mu by'ukuri aho kugira ngo ugasanga kugura muri nyemba platina gold n'ibindi byose noneho kibanzweho muri ino minsi abantu binjiyemo cyane bizwiye n'icyo bita ikirikiro mu by'ukuri ikirikiro bagira ngo n'abatwumva basobanukirwe ko mu rwanda iri ni inyongerere ifite n'abanyacyane aba rero ubwishyura mu butaka bw'ikimwe bakagira abantu ko ubu bari mu kimwe ngo kizamurane ngo kirakire ijambo dresingi jama seven generation economy driver urunana ato happy family ikunda kubyuka bishyira mu mazina ya ntarengwa aho ubu by'ukuri ikintu kimwe cyo kuvuga ngo njyewe cyangwa wowe n'injijemo uzafata akora icyo kongizamo abandi ibyo ntabwo ari kimwe iyo niyo nagira ngo ni akazi ni abantu bakorana ibyo bacuruza kuba mubura mukwebwe nk'abantu bakora hano umusara wacu dufite serivisi bakoze amafaranga ahagana ko wasanga niba atadufashe muri ubu ubwo ni bwo buryo bw'inyuma ariko ibi ngibi iyo bakubwiye ngo rero batange ikimwe ni mirongo ine uzafata ari uko abantu umunani babayeho binjijwe mu bundi muntu umwe n'umubare uba wahaye nimero gatatu kandi ni ibintu urumva iyo uri kumwe n'abakobwa ukunda urabemeza urabona ikintu bakaguha kuri nyuma bakaguha wowe urahuriye uriya nk'akanaka twifashishije uriya wa mbere noneho uriya wa mbere wayabonye ubwo hariho abakora kimwe n'abantu umunani cyangwa kimwe n'abantu icumi hake n'abantu umunani iyo abantu umunani buzuye amafaranga bemeje ari ibihumbi ijana na magana atanu kuri buri muntu ari na miliyoni imwe na magana ugahita wambuka uwa mu gihe kabiri uwa mu gihe kabiri uwa kabiri niwe ugeze gufata noneho uwa kabiri nawe buriya afata ari uko wuzuye abantu cumi na batandatu kugira ngo nimero akayafata nimero ya gatatu afata ari uko wuzuye abantu makumyabiri na bane tekereza rero ibintu by'umunani niba se nyambere ubwo azafata ariko nibura akareho akagira mirongo itandatu na bane ariko wumve ko nawe mirongo itandatu na bane yamaze gutanga agahita akigereza ko yinjiye n'abandi bakamufata bakamuha tekereza rero iyi sikemu y'abantu magana atanu kuko ubu ngubu twifashe ibibazo kuko bikunze kuba magana atanu umuntu wa magana atanu azafata umuntu agafata n'ubwo ifoto magana atanu akure umunani ari uko ibihumbi bine by'abantu byagiye urubyiruko rugiye kugira ngo bikaba bifatirwe kandi iyo ntabonye amafaranga bitabonye amafaranga waratanze kandi ntibisigaye mbaze ni ikibazo gihagaze gute buri munsi mu rwanda kuko ntihagurukire hari kuko ikigo gifite kuri iki kibazo gifite ikibazo cyangwa se ntihagurukire hakurikije umwaka w'ikiruhuko kugeza muri kaminuza iyi ngiyi kimwe na kabiri mirongo itatu cyangwa muri radiyo kuko ikoreshwa kuri aka kaminuza ahubwo tubabwira abantu ko kimwe na kabiri mirongo itatu cyangwa muri radiyo kuko kandi babona ko harimo umuntu bitwaye icyo tubabwira turabona abantu bari gusohoramo bakabyishoramo bakibaza umuntu uri kubyishoramo ngo abone abitwaye cyangwa abitwaye ariko mu by'ukuri ubu ngubu ni kwa kundi bakwizeza bagakina n'amarangamutima yawe ubu ngubu hariho abitwaza ngo urabona ngo ibibazo bya kovide ngo birahari ngo tugomba kuremera ntabwo ariko se uramenya ubu noneho bari gukoresha umurandasi aho ugenda ukagenda ukinjiramo ugasanga winjiyemo n'inkomoko magana atatu kandi ubu abari imbere yawe magana abiri
naya nyungu bari bize nibanyibone birumvikana bitera ibigombo biramutse bibaye ku bantu benshi rero bihita bikora bize mu bukungu niyo mpamvu bari ngombwa kwifatira ntacyo ibintu bivuka buri munsi buri munsi buri munsi kandi bikaza mu isura nshya nk'uko dusenyenge yari amaze kubigarukaho ndetse n'abavuga ko yorora inkoko bakagenda akabaza ko ahinga ibindi akabaza ko afunguye akayishyura ku bicuruzwa none ubu hagezweho uyu munsi icyo bita nk'icyo bita imyenda mu by'ukuri urabona ko dukwiye kubyita imyenda kuko atari ko biri inyuma y'ibintu bintu ku buryo buri munsi bagerageza gukora kugera muri iyo sura y'inzu ikibyihita inyuma nibaza ko hari uburiganya bw'ababitangiza ababitangiza bo baba babizi neza bazi uko bikora bazi n'igihe bazaba bamaze gukuramo ayo bita yabo cyangwa se ayo bariganyije abandi bantu noneho ikindi kizwi umurindi ni ugushaka gushyira vuba kw'abantu benshi batashaka gufata umwanya wo gukora no gushora no gutegereza inyungu izazira bagashaka aho ngaho bashyira ibimeze nko kubakurira bagahita babona amafaranga mu gihe cyihuse ariko mu by'ukuri n'abakurikiye radiyo rwanda bibaza ko umuntu yari akwiye kwibaza ayo mafaranga agabanyirwa mu gishoro baza bababwira umushinga runaka ariko ayo kugira gushoramo niyo bahereza umuntu ni ukuvuga ngo abantu bagabana cya gishoro nta mwanya muri ibi bya piramide uba uhari wo kugira ngo amafaranga ashorwe mu kintu runaka cyunguke noneho abantu bagabanye inyungu yacu icyo bintu rero bitarimo gushora no kunguka no gusangira inyungu ahubwo bakagabana igishoro birumvikana ko biba bidafite ahazaza nta cyuca biba bifite abantu bakwiye kujya mu bwabo bwabishyiraho amakenga hakiri kare bitarana ibibazo bibarinde bitabaza inzego zirenganura barenganye patike uru rubyiruko urubyiruko muri kaminuza kugira ngo ajye byaba kugenda ibindi niba hari igihe kigeze mu gihe kikunze kugira amategeko kajya wumva ngo ubu n'ubuturi bwiza mu cyaho bwari kimwe ngo buri wese ari muri ibi bintu urabyibuka cyane warahigaga ariko bakaba bagatuma n'ibintu byo muri mu cyaho muri kaminuza y'u rwanda ariko ngo bakoresheje kampani ya nyarugenge ariko bagakoresha ibikorwa by'ishashi n'abakire bakigenda muri ibi mu by'ukuri mu rubyiruko kujya muri ibi bintu ni kikuru n'urubyiruko kujya muri ibi bintu ndetse n'ubwo bafite amakuru ko ari imitwe biba byateguwe n'abantu bamwe na bamwe kugira ngo babacukure murakoze radiyo rwanda n'urubyiruko ikigaragara cyo ikintu cya mbere kidushuka cyane kuza muri ubu bucuruzi bwa kinyarwanda muri iki kinyarwanda icya mbere ni inyota y'amafaranga y'urubyiruko nibyo koko mu myaka yashize ibintu byarabyaritse ariko make twinjije iwacu muri kisi n'abanyeshuri benshi ntabwo nashimangira ko bose bayigiyemo kuko harimo n'abatarayisizemo ndetse n'abayigiyemo ariko icyagaragaye cyo ni inyota y'amafaranga abanyeshuri bayibafite n'abanyeshuri gusa kuko ndavuga n'urubyiruko muri rusange ni inyota y'amafaranga urubyiruko rufite muri iyi minsi umwe araza akaguha gukomeza akakwigisha zose byose ufashe amafaranga aya n'aya tugashyiramo hano byagenda bikoreshwa mu minsi mike ukabona aya n'aya noneho bigahuza n'abanyota y'amafaranga wifitemo cyangwa undi mugenzi wanjye yifitemo nk'urubyiruko ukumva ko ahantu udashoramo amafaranga ahubwo waba usigaye ni icyo kintu kiriyo mbarutso yiyitera cyane kuba urubyiruko ari rwo n'ubundi kugaragara cyane ku isonga none aho babihombera bo bakongera bivuga bityo ngo bongere kandi ubona bamwe bahombye ibyo ni byo nubwo bagenzi bambaye bateze kwisobanura neza abagiye bongera ibyo kuko amafaranga barayabona tutari tubona fati nyinshi abagiyemo mbere bakaguha ubuhamya bakatubwira uko byagenze n'undi rero arakubwira arakubwira ati wowe uko ugiyemo vuba ni ko uribuze kubona amafaranga vuba yihuse ukumva ko ntabwo ugomba kuyashakisha ukajya vuba hari amateriye menshi menshi
y'urubyiruko umuntu niba bigenda bakoreshe cyane kimwe muri n'ibyo kaba mbayambaya nta myaka ijana bibiri kuko naho yaba yahombye gusanga ibyo kuko ubwo nagiyemo nk'inzu ubu noneho reka njyemo nk'iwe ndebe ko nabona ariko ibyo ngibyo ntabwo nagiramo inama kuko abari ya myumvire iba ikwiye kuba dutuma yampamye n'ufite gusesengura neza nk'urubyiruko yampamye y'amafaranga ugasanga narahombye bwa mbere ariko kuko nishyizemo ko nahombye kubera gutinda kwanjye noneho reka nihuse reka nihuse ngeze ku ba mbere nshyiremo vuba ni ubuso niyo mpamvu nyamukuru ituma n'uwahombye bwa mbere yashaka kongera kugarukamo nakira kugaruka iki kibazo kigeze ko mumaze igihe mu gipangu kuko ni uko biri kuko hajya hari ibiganiro byinshi ariko bigomba kugaruka muri gisura bigaruka mu bindi byose runaka bya kampani n'aho bajyana umuryango nk'uko kwereka ngo dore cyangwa ugatara kuri kampani yanjye yanditse bibasaba no gukomeza kwemeza abantu kugira ngo baze muri ubu bucuruzi ntabwo buri kigo birambikanye urabona ayo mayeri bakoresha wese ikintu cyatangira n'abanyamaguru bafatwa mu kwishyura ariko noneho nk'uwo musore umaze kuvuga akubwiye imyaka magana hariho n'abo tuganira na nyuma y'ejo tumaze gutanga ibiganiro n'abatubwira ngo ariko ubwo ntibibashyize umutima ndetse ko biriya bintu byubaka urumva hari undi baragira ubusanzwe nubwo baramwumva ko bamwe ntibarumva ko ibyo bintu kuko harimo ubuzima harimo kwihutisha n'ikindi ukurikije ku buryo bwose harimo n'abantu rwose ubonana n'ubu ngubu bagifite kugirira bagenzi babo ngo ibyo ngibyo ubwibwire kuvuga ngo ntabwo ari byo ngo twebwe turangira niyo ngiyo kandi ubu bivuga ari n'ubu ntari muri urwo rwanda agashishikarizwa no mu rwanda ntabwo aho ngaho ari kandi ko ari umwere ni ukuvuga ngo urabura ko abantu bagira amatsinda bakumva ko ibyo bintu harimo uburiganya buhagije ni imibare mikeya ni imibare mikeya ishobora gukora ukabona ko iyo bizinesi idashoboka kuvuga rero uza kubwira ngo ngo ngwino ngo ufate umurambere ubwo se urafata umurambere ahubwo uzi uwa kane kubera ko hari amagambo akoresha ngo ugire ingabo ebyiri cyangwa uzi uri uwa kane maze ukurikira n'indi myiza y'ibindi ukaba muri nk'uwa magana atatu cyangwa magana atanu kandi yakubwiye kuri uwo muntu ibyo rero ni amagambo y'uburiganya abantu bari gukoresha n'inyubako abantu bafite bari gufatira abantu ku marangamutima kuko kuba byarimo ingaruka nyinshi kumva ngo umushahara wawe urawufashe w'ukwezi uwusoye muri urwo rusinga ni ukuvuga ko ntabwo ubaza nk'urusinga ugafite amafaranga yawe ukamara ukwezi mu rugo bategereje ko bagatangira kwibaza niba warahembwe cyangwa utahembwe kuko uwabikubwira kugira ngo uwe gusaba ni nyinshi cyane ngo ukibaze ugategereza amezi abiri urumva aho ngaho abantu ntabwo tuzi uburyo amafaranga abonekamo isoko kugira ngo ugufashe kubonamo amafaranga aho rero abantu bajya bakwiriye urumva abo bakora aho ari abantu bakora ku marangamutima y'abantu irimo n'amafaranga twese tubyuka abantu benshi bandika ariyo ubona baje gushaka bizinesi baba barimo noneho rero iyo dufatiranye muri ya nyubako yo gushaka amafaranga akakoreshwa ngo uburyo wayakora ngo utange akazi aho ngaho iyo kibaye ikibuga gihe amafaranga bigwa muri wa mutego w'imbuto bagira ngo ikiganza twakira ibitekerezo by'abantu benshi kuko banditse bafite ibibazo bidakomeye bigaragaza ko bafite ibibazo bikomeye mbere kuri uyu twa ariko ngo ntibagerageze badusobanurire neza aho ibindi na byacu dusanganywe bitandukanye n'ibyo ngibyo bavuga harimo n'abatwayeho kandi nawe buri gusaba kumukoresha kuri ibi bintu byacu n'ibyo bitandiye byaje gusa n'ibindi bitandiye n'ibindi bintu bisanzwe basanzwe bakoresha nk'uko babibagira murakoze kugira ngo icyo kibazo yarabagize itandukanywa ry'ibimina n'ubuvuzi
ubucuruzi bw'amafaranga bwa piramide ni uko ibimina akenshi aba ari gurupe y'abantu runaka umubare uzwi hari aho baba ari abantu baziranye bakorera ahantu hamwe bakora umwuga umwe cyangwa bakorera mu gace kamwe bafite uburyo bwo guhura buri rekiye hari abahura buri cyumweru bagafatanya amafaranga hari abahura buri kwezi bagafatanya amafaranga noneho baba baremeranyije umubare w'amafaranga batanze bahuye iyo bahuye rero ayo bakusanyije bayaha umwe muri bo cyangwa babiri muri bo bitewe n'uko bumvikanye haba hari ukuntu batomboye nimero zikurikirana bamara kuyaha umuntu bakazongera niba ari buri cyumweru mu cyumweru gitaha bagahumbi n'ibindi mu cyumweru kindi bagahumbi site yazarangira bamaze guha abakiriya kimwe ubwo umutima n'ubusanzwe ntawe ugihomberamo kereka nk'umwe muri bo aramutse kuzigurizanya iyo bamaze guha umuntu bashobora kugeza guhagarikiraho cyangwa kongera gutangira ikimina gisanzwe nk'uko nk'uko gikora mu kimina gisanzwe iyo batangiye ntabwo bashishikariza abantu kwihuta bajya gushaka abantu bashyashya bo kongeramo amafaranga kuko bitandukanye n'ibi bya piramide piramide rusange bashishikariza abantu kwihuta bajya gushaka amafaranga kuko uko winjiza benshi munsi yawe ni nako inyungu ziba zizakugeraho bitewe n'uko bazubatse kuko umuntu ahembwa mu mafaranga yabo yinjije ntabwo bagira igihe runaka cyo guhura no kugira nta n'uko umenye ngo bakusanyije aya ngaya barayagabana muri ubu buryo mu kimina gisanzwe murabimenya mukavuga ngo niba turi abantu icumi dutanga ibihumbi icumi ubwo ntidukurane ibihumbi ijana tugahita tubiha kanaka muri ibi bya piramide byo ni ikintu kigenda kikagaba amashami menshi cyane uburyo umuntu umenya amakuru yacyo kuba ari hejuru ari mu bazitangije abandi umuntu bamenya gusa bo yazanye batanu ushinzwe ariko kiba kirimo gukusanya amafaranga menshi mu by'ukuri kuri icyo kibazo mba ari cyo navugaho kijyanye n'itandukanye ry'ikimina gisanzwe cyemewe n'ubu buryo bw'uburiganya bwa piramide kinajyanye n'ikibazo cy'umwe yitwa Habiyambere Elisa Mwaso ati dukomuriduhana leta idukangurira kwibumbira hamwe ndetse no gukorera mu matsinda kuko byagaragaye ko bifasha abaturage kwiteza imbere kandi rwose abanyarwanda benshi bari bamaze kubyumva none ndabaza ngo ibi bintu bya piramide ntibiri bize gukoma mu nkokora uwo muco abanyarwanda bari bamaze kugira n'ukorera mu matsinda nyamara ntamundi uzavuga ariko abantu bashobora kubigiraho nko guhana nkana na bya bimina bisanzwe byemewe bakaba abakenyabuga ati ntawe ubyizeye ntakoze epfa ibi by'amashyirahamwe byo gukorera hamwe mu mashyirahamwe ni ukuvuga nk'amakoperative cyangwa amatsinda yo kubitsa no kugurizanya amatsinda yo kuzigama ibyo ni ibintu byemewe nk'uko nagize mu kanya ni ibintu bikorwa n'abantu baziranye bakorera hamwe batuye ahantu hamwe bahuje umwuga se ariko aba ari umubare runaka uri rimite w'abantu bahuye bakemeranya umubare w'amafaranga bazatanga bakemeranya inshuro bazajya bayatangira bakemeranya umunsi wo guhura bakemeranya ku mategeko bagenderaho uyarenzeho bakagira igihano bamuca akenshi hari n'igihe banavuga bati turarenzaho udufaranga dukeya two kujya tugoboka uwahuye n'ikibazo ibyo ni ibijyanye n'aya matsinda yo kuzigama asanzwe hanyuma iyo ugeze hejuru bagakorera nka koperative aho bose bamaze gufata umurongo mwiza kuko bagira n'amategeko basinya bagakora imyanzuro yabo inyandiko mvugo z'inama rusange n'inama z'ubuyobozi bakitoramo inzego bakandikisha mu nzego zibishinzwe bakabona ibyangombwa bya koperative yabo ibyo ngibyo byose biba bifite umurongo bitandukanye n'ibindi bya piramide kuko muri piramide nta kintu na kimwe umuntu asinya ubu usanga nta n'amasezerano afitanye n'umuntu yahereje amafaranga
haraba barakoze nk'ibyo sisitemu z'ikoranabuhanga kuzuzamo amazina bakaguha nimero bakavuga uburyo ukurikije bw'amafaranga yawe yagezeho gusa ariko nta muntu n'umwe mwatumyanye utandukanye ku bayobozi bacu naba naba turakorana inama turavugana umenye umucuti wawe waguhamagaye akagushishikaza ukajya wumva abandi babirimo gusa rero bitandukanye n'umuco usanzwe wo gukorera hamwe mu mashyirahamwe muri koperative mu mashyirahamwe yo kuzigama kuko aho akenshi banabikora bafite intego igikorwa runaka bahuriyeho bijyanye n'umwuga bakora ibyo byo bifite umurongo n'umva bitandukanye n'ibi bya piramide. Dr. Mwanda, hano hari umuntu witwa Ikona Kingi neza, ese ko hari ibintu bisa n'ibindi bya piramide byitwa kasita, tukaba twaragiyemo batwereka serivisi yatanzwe na RDB yuko bemewe, tukaba ari byo niba koko kasita nayo itemewe mu Rwanda. Ubu ngubu wagize neza, ni bimwe byo turi gusaba abantu kuko batuye n'amakuru. Kuba umuntu afite serivisi ya RDB ntabwo bivuga ko adashobora gukora amakosa. Naguhaye urugero, urugero rw'uriya muntu wagiye akavuga ko acuruza umutungo mugufi n'ibiryo byayo, ariko ugasanga mu mikorere ye ibikorwa byari bibiri by'icyaha. Ntabwo yigeze avuga ko azabwira abantu ko bazagura imigabane. Yavuze ko azabwira abantu ko azafasha abantu ko bazajya bagenda bigira abandi noneho wigize agahamagara. Urumva serivisi ni ukugira ngo ni ibyo abantu bagenda bikoresha bakarihira bikarenga, ariko noneho imikorere y'ibyo bandikishije niho bamwe rero bakorera n'ibyaha. Kuba ufite serivisi nibura ko tunakora amategeko cyangwa kuri buri rugana, ahubwo igisirikare ushobora kubikoresha kugira ngo bahite abantu ko bari mu gisirikare. Tukaba dusaba ko nawe ufite serivisi ukore ibyo wari gusenge ibyo wamusekeje imirimo y'ikigo, naho n'utandukanye ukajya gukora ibinyuranye n'ibyo wandikishije muri RDB amategeko akunda gukora ko kuri serivisi y'ikigo bafatanyije gukora hano hari ubundi ibyaha biba biri mu bihingwa mu gihe twihutiye n'ikindi twakoresheje uburiganya umwizeza inyungu umwizeza ikiza icyo kiza rero biragoye ko nakibonamo ntabwo kibona niho usanga ibibazo byavutse kuko icyo wamwizeze usanga mu magambo yamwizeze ko neza n'umuntu abazamba amafaranga ingana gutya ugasanga ahantu n'amakimbirane rero cyane cyo kwezi no kuri hakoresheje ibiryo n'ibihumbi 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 na kane itegeko ryiza n'ibya mirongo ine rusange aho iyo bihumbi n'urukiko hari igihano kitari munsi y'imyaka ibiri cyangwa mirongo itanu ndetse kiyongeraho n'amande hagati ya mirongo itatu na mirongo itanu, ariko hari n'irindi tegeko magana magana abiri cumi na gatatu nayo muri iyo bitaro bivuga n'ibya mirongo ine rusange aho bavuga ku bucuruzi itegeko bavuga ku bucuruzi bw'amafaranga. Ntabwo urumva nta mafaranga bacuruza nta misoro binjiza, izo ni zo za ngaruka twagiye tubonamo zigenda ziza zirimo abantu zigize izo ngaruka z'amategeko tugomba muri buzima y'amategeko, hanyuma bikabahagira ikibazo n'ubwizigamo bw'abantu bumwemezwa, ahubwo n'umuntu agenda akirukanira muri banki ubutaka bwa bwizigamo bwe ngo yabonyeho byunguka vuba akaba aragiye. Hariho n'abajya muri bandeli nazo zitemewe, dusanga ingwate n'imodoka yamara gutanga izo ngwate ye bamwizeje ko ajya kubona amafaranga ntayibone asubirayo ugasanga ibegerwa navuze nabi mutahari uragwakiza umusara wigutunga abantu kwezi wasaha mu rugo amafaranga arimo ikibazo kikavuka. Hariho n'abandi abana bari kujya ku buryo nimerivare yacu ngo bayishyiremo ngo bunguke nimerivare bikagira n'ubwo nayo mafaranga hariho nayo abo bantu usanga bari amafaranga ajya muri abo bantu bo hanze. N'ubu ngubu turabihanangiriza n'abantu nyuma y'aya mafaranga turi kuvuga hariho abantu batohereza odiyo bavuga ngo ibyo ngibyo uri kuvuga ngo ntabwo ari byo ngo twebwe ngo turaziranye turi mu mukomere baracyashishikariza turasaba abantu ko bima amatwi abo bantu
kuko na nyuma y'amatangazo niho bagikora bumvikana bategereje ari ibintu bibiri rero kugira ngo abantu babare maso bakanguke ibijyanye n'amafaranga ngo ntayerwe ntatwara ibintu byo mu mifuka w'abantu bamwe bitabungaho abo bamwe bashobora kuba bamaze gutabwa muri yombi cyane rwose cyane rwose tumaze kugeza nko kuri uyu munsi hari ibirego biri kugenda bizaho abantu tubabwiye ko ibirego atari byo tubabifata nk'ibirego bigera kuri makumyabiri aho barindwi bamaze gukurikirana abantu bagera kuri barindwi bamaze gukurikirana abakikije utwabo abacukuwe utwabo badafata bato ubwo uri mu rwego rw'ibigenzo cyacu dukanda duce tukasubiza muri pake hanyuma rero kuregera imbitsi bagomba kugana inzira z'urukiko hano ntabwo dushyira iminota icyo turagira gufata nyine n'igice abantu bakwiye gukoresha amafaranga yabo bate mu buryo buboneye mu by'ukuri muri iki gihe hari n'ibintu byakwiye kwitwara bate mu buryo buboneye ni uko amafaranga umuntu aba yazigamye ayashora mu bucuruzi runaka mu kigo kibyara inyungu cyemewe ni ibintu byinshi umuntu ashobora gukora bijyanye n'umwuga we bijyanye n'ibyo akunda hanyuma akaba ari byo bimwungukira hanyuma niba hakaba amushishikariza kugira ngo bihuze bahuze amafaranga bungukirwe vuba akabasaba ko bagira amasezerano bakinyana kugira ngo babikore bubahishije amategeko murakoze patrike urubyiruko ni bamwe mu bantu bo muri bibiri na gatatu bo bonyine n'abandi abantu bitwara bate muri iki gihe hari ibintu by'ubukana bwo gusuzuma na dokora gasatu hamwe na nimero zari bari kubishyira muri ibyo bintu ugasanga bari inyuma yaho bari kuzira mu myotsi inama uhabagenda w'urubyiruko ni izi abakozi ibyo bityo na baba urubyiruko bagenzi bane ni ugushishoza bagatekereza kabiri mbere yo gukora ndetse no kugira ikindi kintu bakora cyane cyo gukora gushishoza bagatekereza kabiri no kwitondera ibintu byinshi tubona bigendanye na tekinoloji ndetse n'ibyo tubona ku mbuga nkoranyambaga muri rusange ati ntabwo abavuga ngo ibi biri gukorerwa ku ikoranabuhanga ngo bakwiriye kwiyegurira izo mbuga ibintu babikorera ubu usibye n'ibindi hariho n'abantu bamaze kwishyurwa aho ari byo byakoze gukoresha ko byabihabwa n'ibindi bifashisha na birikwisiti emu tayi agiye ashaka kugira usibye yuko abantu afunze bari kwishyura izo mbuga kubera ko babona ibindi babihagurikiye ariko hariho n'abari gufunga cyangwa bayiguze kugira ngo imwe n'aya mafaranga hatagira uri kwishyura ibyo byo bikurikirana igikorwa kiri bukorwe ubwo igikorwa kiri bwerekana ubukarabiro buri muntu kandi bukwiye kwishyura amasego n'amabwiriza y'umuryango ndetse ubutumwa buri gutanga ni uko abantu bagira amafaranga bakitoza ibintu by'inyungu abashishikarije inyungu z'umurenge bazihuta ntakibaho abantu bose bashobora kubivamo ahubwo bakagira ibindi bagatanga amakuru yabo yagize ngo kugira ngo bikurikirane bateri umurenge wa kigali ni igihe wari gukora kuri ekwiti kugeza muri kiganiro murakoze bwana nkuranga emabure umuyobozi wa amirihuro ry'ibigo by'imari iciriritse murakoze cyane kutava muri kiganiro murakoze cyane patrike mugaragu urubyiruko rwose muri kaminuza nawe wakoze cyane ku mpamvu muri iki kiganiro nanjye ndabishimiye rwose patrike igice cy'ikiganiro gisabwa cya kujyana no gucuruza ibikenewe bwa kiyaminuza abantu basigaye bari kwikoramo muri iyi minsi bigiye ku mafaranga y'umurengera no mu bitaramirira barindwi yabo nyamuneka ubwirinde kuko ushobora kuba ari wowe ufite bari kuzaguteza imbere wajyanye muri iyi minsi bigiye gukira ahubwo noneho ugasubira hasi kuko amafaranga akorewe imyaka yabuze mu maso